Are you taking front? Kadusenga Imana turakomeza kugushima Mwami Imana yacu kubw'urukundo dukunda turagushima nk'abanyagisoro kuko waraduhaye Minister Sara Intwari kandi utwara ubukomoye ku mubyeyi we Minister Mateke wahoze ari Minister wacu wahoze ari Chairman wa District Mwami Imana ntatuzibagirwa imirimo yakoze Brixoro none Intwari Minister Sara turakomeza kuyisabira kugira ngo Mwami Imana ubutware wamuhaye abukomeze ayobora abantu bawe ndetse Sixoro yonyine ahubwo ni district yose n'igihugu cyacu cya Uganda turagushima kuba President wacu wamukunze akamuhereza ubwa minisitari bw'abana n'urubyiruko none akamuhinduriye kuwa defense mana turamusengera kugira ngo iyo minisitari agiyemo nabwo umushoboze kuyikora neza kandi ni ukuri abanyagisoro abanyayuganda tuzagirira umugisha kuri minisitari wacu none Mwami Imana urakoze kubana nawe umuvana i Kampala kumugeza hano amahoro urakoze Mwami kubw'ibikomangoma biteraniye hano abakuru n'abato abanyabyubahiro bose mu byubahiro byabo kusanganira minisita wacu none Mwami Imana umwanya muto turi buze kumara hano banatwe kandi tugaruka dukomezamo Mwami Imana umeze kandi ntakugendane natwe utugeze amahoro kandi nayo mahoro ya Imana itanga aruta umuntu wese yakwibwira akomeza n'imitima yacu n'ubwenge bwacu dukomeze kumenya Imana no gukunda umwana wa Yesu Kristo umukiza wacu kandi umugisha w'Imana Data wa twese umwana n'umwuka wera ubane nawe minisita wacu Sara ugushoboze gukora umurimo wahawe gukora ubane n'izi nshuti n'abavandimwe bateraniye hano ugendane natwe utugeze mu mezi makadeni amahoro uhereye none n'iteka ryose amen. Kansabe district kandi adusengere mudusengere turengeza imana nyir'icyubahiro tuyisaba ngo iturinde shitani yaguye izina ry'imana nyir'impuhwe
Nyagasani Mana turi gushimira ibyiza uhora utugezaho. Nyagasani wavuze ngo tuvuge ko ari wowe mwami w'abami, kandi ni wowe utanga ubwami, uhereza uwo ushatse kandi ukabukuraho uwo ushatse. Nyagasani uhereza icyubahiro uwo ushatse ugasuzuguza uwo ushatse, kubera ko ibyo byose ari wowe ubifitiye ubushobozi. Nyagasani turagushimira icyubahiro ukomeje kuduhereza nk'abanyagisoro, kuduhereza ubutwari. Turagusaba ngo udukomereze iyi ntwari kazi yacu. Minisita Sara Nyirabashyitsi Mateke, mugire uw'imbaraga, agere ikirenge mu cyase, kubera ko se niwe yabaye intwari kandi azakomeza ari intwari. Dusaba ngo ari we nk'uko utanga ibintu byose, muzamuhereze ubwo bushobozi. Nyagasani umuhaye ofisi cyangwa se ibiro by'atarazi, ariko turagusaba ari we umuyobora muri buri kimwe. Nta cyazi uretse icyo uzamwigisha, kandi twizera ko uzamwigisha uzabimushoboza. Nyagasani turagusaba ngo abakunganiye aha ngaha bose baje aha ngaha kubera urukundo bakunda umwana wabo, bakunda mushiki wabo, bakunda mukuru wabo. Abafumbira n'abakimbiri, oye! Museveni watukunza katoha minister nawe oye! Aba mfumiraisti kurembo lya district oye! Rembo ratoshe nane narifata neza. Rembo lya okay. Namubonye? Imana yavuze ngo yego, nawe uvuga ngo none Imana yarangije. Honorable Sara, congratulations and welcome home. Ikimpagaritse aha hagaze mu byubahiro byo mwamuhaye ka district chairman muri Twehed wa Kisoro district, kandi ni mukwakira minister wa Uganda ushinzwe ba affordables. Urabona President Museveni ni general, none yabonye nta muntu wamufasha muri ba generali ashima Honorable Sara Nyirabashyitsi. Ubu rero ba generali umurimo wabo urabanzi ni ukuturinda umutekano, kandi umutekano wo bashyize mu maboko ya Honorable Sara, kandi yabaga ari kurinda abana n'urubyiruko, ariko imyuko ntabwo yari imwegereye. None uri kurinda kwenyine kwenyine bakumushyize hafi, kuko agiye gukurira abajenerali mu buyobozi bwa politics, nuko babana we yarebaga n'urubyiruko, noneho baryamye basinzire. Isaha nari za speech turibuze kutangira speech iriya kwari kumwakira, kandi mwakiriye nka minisita, ariko nongeye mwakiriye nka mushiki wanje, ubona umwishwa w'abazigaba nkanje n'umwishwa wabo ubwo sista wanjye yaje, kandi ubwo mu rugo twaryohewe. None mwese ndabararitse Rwanda nyuse ngaha mutwaye speaker nakubonye, n'abandi banyabyubahiro ba district nambaje Alex Vaisi Matatare Alex mutwari mukuru wa Inatu, ibitongore byose honore mu minisita byaje kukwakira. Ntabwo baje kwakira nka honorable MP, ntabwo baje kwakira nka mukobwa wa Matete, baje kwakira nka minisita watowe na president. Private parts naho ubundi twebwe tuje kwakira nka minisita mushya, mushya tuku brand new. Nabo wakoze kuza, Imana ikongere ku byo yaguhaye kuko urabifite. Abayobozi mwese muri hano, abayobozi ba gavumenti, abayobozi b'amadini, abayobozi mu zindi nzego zose, n'abasirikare bacu bari hano, abatware n'abacyara n'urubyiruko ndetse n'abana, mwese mu byubahiro byanyu. Yesu ashimwe. Imana irabakunda. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Imana ni nziza. Ibihe byose. Ibihe byose. Imana ni nziza. Imbabazi n'amahoro zibane natwe. Amina. Imana asifiwe. Asifiwe sana. Mwakoze cyane. Njyewe ibyo mbonye hano uyu munsi biranenze,
mufashe mbakomere amashyi. Ibi bintu hari ababiteguye ndababyanze ariko mwandeka ko nari nsanzwe ndi minisita ngo ya ubushize bara ntabwo twabonye chance kubwa ko corona umuntu niwo twabonye chance. Nenda kubashimira urukundo rwo munyeretse nande mufashe mbakomere amashyi. Kandi nk'umukobwa wanyu niteguye gukorana namwe muri byose uko twenda kujiriya hepfo ibindi byose turabivugirira hepfo ariko abantu ba Kanaba mwakoze cyane kutwakira nda kubashima cyane urukundo rw'umuhoze muranyereka kandi noneho rugiye kwiyongera mwakoze cyane Imana ibampe twamusiga mu ntonga sibi avuye nagiye Mio. Bajora ampora. Sajjao. Daria street la gena ji tambra kompa. Eh teva wow, sebo. Minister wa sekin. Oya gara kola. Eh? Eba jagenda mu. Ati bagenda ngabawo bo kirimo. Bora ampora ampora ampora. Ashaka kora makuru. Yeah.
dushobore kugihurira ikibi dushobore gutandukana nacyo nyagasane turagusaba ngo nituvangaha turi gusubira iyo twaturutse utujana amahoro ibyo byose tubisabye mu izina ryawe ry'icyubahiro amin ushobora byose nabaho umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu mwicare mashime chairperson at Romain village ari nze vice we uyu munsi turabakira kubera uyu muko dushimira imana dushimira na president w'iki gihugu cya uganda ukunda gisoro agakunda n'umwana wacu dushimira president Museveni ubw'umutima imana yamuhaye kudukunda turamuha turakomeza kumuragiza imana kugira ikomeze imufashe aho narebo nyirabasara nawe wakoze kuba intwari y'umufumbira si bya buri umwe kugira president agubwa minister agenzura byinshi cyane ntabwo agenzura physical appearance ntabwo agenzura uburebure agenzura byinshi cyane birimo na integrity tekereza kuba inyangamugayo wakoze cyane kuba inyangamugayo wakoze cyane natwe ni ukuri kuduhesha agaciro nk'abafumbira dushimira umubyeyi wacu cyangwa se sogokuru wa district wakubyaye kuko ngo ipfizire ibya warakoze kubyara intwari musaza imana iguha umugisha honarebo minisita warakoze cyane ugira ligase cyangwa se umurage ni ikintu umuntu yiyubakira haleluya ntabwo bakugufasha ubwo umurage ni ikintu weho wiyubakira warakoze kubaka umurage wawe bw'abafumbira warakoze kubaka umurage wawe bwa famire warakoze kubaka umurage wawe turagushimira acemani rc1 wa Solomon village turabakiriye mu village tubashimira kugira ngo umukoro bw'abatambyi nanga se abakozi b'imana barangije kudushyira imbere y'imana tuzi neza yuko umukozi uragenda neza security rdc wacu wakoze cyane ukuriye abasirikare ukuriye polisi mwese turabakiriye muri uyu mwanya mwese abayobozi b'amadini abayobozi b'igihugu ba councillors ba mps mwese bareze umuzindaro peni namugire vuba mbikore vuba bwangu We'll begin very fast. Mohamashi, Mashi Bafumbira. I am Mashi, Honorable Minister Sara Matete. Minister Wingabo. I am Yes. Honorable Sara Matete, Minister Wingabo. Richard, the mayor of Kisoro municipality, and
the regional chairman of urban leaders of Western Uganda, together with Reverend Herbert Mujagani, who has been my chair in organizing this important function. Kuri uyu munsi w'igitangaza nyakubahwa Minister Nyakugirimana, katwari umugisha wo kukwakira nuzuye urukundo n'impuhwe mu izina rya Organizing Committee, nsaba abo bantu bose baje aha ngaha kubw'uyu mukono kumfasha ngo niyo mutware duhagararanye hamwe tuzamure ibiganza byacu kwakira umushyitsi mukuru n'amajwi menshi. Muri ubwo buryo munyemerere mwese mwese tubakire kandi tubashimira kuza natwe kwizihiza ibi birori, kwizihiza uyu mukoro, mukoro w'igitangaza, mukoro udasanzwe mu district ya Kisoro. Namwe kandi tubashimira n'amati menshi, rero nimumfashe muzamure ibiganza byanyu tubashimire. Kwa minisita kandi umushyitsi wacu mukuru, tumaze kwakira inkuru nziza y'umugisha kuganya kwa president kuduhereza minisita y'igitangaza yo kuba minisita w'ingabo, kandi n'abo basirikare baruhutse imirimo. Twarishimye cyane, turanezerwa cyane, twuzuye ibyishimo, twarapimye, twarivuze, twashimye Imana cyane cyane. Kandi na niyo mpamvu abafumbira hamwe n'abakimbiri, abari aha ngaha n'abatari aha, baje kukwakira muri uyu mukoro. Yari ari yafashe Steven amashe honorable minister, I request that you convey our thanks to the president, that we the people of Tsoro and especially the team that I lead, we are very happy for that. May I request the staff of Tsoro district and Tsoro district, the staff of Tsoro district and Tsoro district, please come. I welcome the honorable minister, Baze Okusanyi Kirawamu Nawe, Naba Tuse Bech Tsoro, we appreciate. And we pray that now that you are testing that ministry as that minister, I am very sure that after the 2.5 years, you will be the full minister of the best. Ladies and gentlemen, I wish you the best. Greetings from my staff. Say all that in the name of the government of Uganda. Thank you very much. Thank you so much. Kandi akweretse abakozi bo akorana nabo. None governor avuga ijambo rye, narangiza yakore RBC, RBC ya ahamagare honorable minister. We are giving time. Kandi ngo nimye n'abandi mwese. Bitu governor please. Anya kubaha mu byubahiro byanyu, Yesu ashimwe. Yesu akuzwe. Aho kamangarukiye aho ariko kubwa RBC, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Batabona n'ingene muri iyi minsi
bareke kugusuzugura twebwe abukamiki politicians kuko mutware mateke ari gukura ari kudusigira natwe ngo tuyobore yabyaye ntikika none icyo ndakikuregeye ugende ubwire abo bantu bavuga ngo nibo bakwiriye bamenye ngo twese turabana b'Imana kandi yatora ubishaka icya kabiri mushimire president Museveni baguhaye ubwa minisita ko nari nkeneye kuko urabizi byanje ni ukwegamira ahakomeye kunje ntankomeye neza nabonye waje mu modoka nziza yanditseho UD ibya D bibaga bimenyeshe defense ariko ubundi habagaho ubundi bamwe bazizanaga zanditseho D bari dangerous none ubwo njewe ibya dangerous bivanyeho mbishyizeho defense nta karu kanje kazongera gupfa kandi babandi bakangaga abasirikare niwo bakuriye azajya ubikiriraho bufumbira yisi izwiho n'intambara z'abasirikare bambaye rutobo uzabaze mutware kwizera arabizi ariko ubwo waje kandi ukaba uyoboye ingabo ubwo njewe nguye ahashashe abafumbira barankundaga kandi na n'ubu ngubu baracyankunze njewe Imana imenya ko ibyanjye hakiri kare imiyaga yose igahuma iri kunyerekezaho ubwo umuyaga gwahumye Yesu ashimwe nta kindi ndongeraho njye ndikwishima nshimira Perezidenti nshimira Muzehe Mateke ariko nanjye nshima yuko ibyo gutsinda bitangiye kugaragara yuko Perezidenti n'Imana bumvikanye bakagutora ugiye kumfasha kuja mu Parliamenti Yesu ashimwe mwakoze cyane amazina ganje ni banyita asigaye tujyagenda ninduga muri bukimbiri kaunti kisoro erizoba cyane kintu cyo mutanu mwenga ahabwo kugira ngo twije kuvugana aho na minisita Sara Nyirabashyitsi Mateke ubu mukuru w'ihanga his excellent yoweri Kaguta Museveni yatorewe ni amuhereza ubwa minisita bwa defense so tushemererwe munonga munonga kandi honorable Sara Mateke atukorewe ibintu byinshi nka district dorezeho umujyo bwegese akabikora yatuyetera university muri kisoro yija abana binjiye ari kubakwatiraho abana bari kubabo kubanza ari kubahereza birabo na nekindi ece nkuto akakikora so ito nitumusima munonga nitumukunda munonga kandi nitumushaba kugira ngo agumizemo